Bavandimwe reka tuzirikane ku masomo matagatifu kiriza yateguriye kuri iki cyumweru cya 15 mu byumweru bisanzwe by'umwaka wa liturujiya. Isomo rya mbere turarisanga mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi, umutwe wa 55, umurongo wa 10 kugeza ku wa 11. Zaburi ni ya 64, umurongo wa 10, uwa 11, uwa 12 kugeza ku wa 13 ndetse n'uwa 14. Ibaruwa niyo Pawulo Mutagatifu yandikiye Abanyaroma, umutwe wa 8, umurongo wa 18 kugeza ku wa 23. Naho ivanjiri ni ivanjiri yuko yanditswe na Matayo, umutwe wa 13 kuva ku murongo wa 1 kugeza ku wa 25. Yezu Kristo ni umubibyi mwiza ubiba imbuto nziza. Bakristu bavandimwe, kwakira neza cy'Imana itubwira niyo nzira iboneye iganisha ku buzima n'umukiro nyabyo. Nk'uko amasomo matagatifu abigarukaho, iryo jambo rya Nyagasani n'irinyabubasha rirarema, ritanga ubuzima kandi rikabungabunga, rikabukomeza, rikabubeshaho. Nk'uko umuhanuzi Izayi yabitubwira, ni ijambo ryagereranywa n'imvura idashobora kugwa ngo isubire ku ijuru itarangije umurimo wayo. Kandi twese tuzi ko ikibura imyaka ikarumba ari imvura. Nyagasani nk'uko turaza no kubigarukaho, agusha imvura kandi iyo mvura igatanga ubuzima. Icyakora ku mpamvu zinyuranye, ubutaka butayakiriye nta musaruro waboneka. Bavandimwe, tuzi ko umukiro wa muntu mbere y'uko ugaragaramo uruhare n'umuhate bya buri wese ari umugambi w'Imana. Amasomo atagatifu y'uyu munsi, cyane cyane ivanjiri y'umugani w'umubibyi, aragaruka ku ruhare rwa buri wese kugira ngo uwo mukiro ukunde ushoboke. Kugira ngo iryo jambo rya Nyagasani rirangize umurimo waryo mu buzima maze burumbuke imbuto, ni ngombwa ko umuntu yemera kuryumva no kuryakira, nyuma akabeshwaho naryo, bityo ingoma y'Imana igakura muri we. Koko rero, nk'uko Mutagatifu Irene wariyo abitwibutsa, Imana yaturemye nta ruhare tubigizemo, ariko ntiyatugiza tutabigizemo uruhare, tutabyemeye. Nuko rero, nitwakire neza iryo jambo, mbese nk'ubutaka bwiza bwakira imbuto nziza, maze bukarumbuka imbuto nziza kandi nyinshi. Barakagwira abumva icyo Imana ivuga. Yezu Kristo ati, mwebwe amaso yanyu arahirwa kuko abona, amatwi yanyu arakeye kuko yumva. Kiliziya ya Kristo, umuryango tubarizwamo, ihora ihamagarirwa kwigishwa na we no kwigisha mu izina rye ibyo yituma. Ibyiza y'inyigisho za Kiliziya nta handi handi bikomoka hatari mu ijambo ry'Imana. Mu gitambo cy'Ukaristiya, iyo tumaze gusomerwa ibyanditswe bitagatifu, baragira bati, iryo ni ijambo ry'Imana, cyangwa se bati, iyo ni inkuru nziza ntagatifu. Si ibisanzwe, si iby'abantu, ni iby'Imana, ariko bigenerwa twe abantu, abayikunda byimazeyo kugira ngo bitubesheho. Iryo jambo ni rikuru, rikwiye gukundwa no kubahwa, rikwiye gukomeza guhabwa umwanya w'ibanze, rikwiye kwakirwa neza niba dushaka ko ubuzima bwacu bugira icyerekezo. Hashize igihe gito, nyir'ubutungane
Papa Francisco ashyize muri kalendari ya liturujiya icyumweru cyagenewe kuzirikana ku ijambo ry'Imana. Inama nkuru ya Vatikani ya kabiri yashatse kongera gushimangira agaciro gakomeye k'ijambo ry'Imana mu gitambo cy'Ukaristiya ndetse no mu yandi masengesho. Mbese nk'igice ndasimburwa kidufasha kumenya ugushaka kw'Imana. Koko rero, mu gitambo cy'Ukaristiya, icyubahiro dukwiye kugirira ibyanditswe bitagatifu kidushyitsa ku myumvire nyayo y'igitambo nyabuzima cya Kristo, maze ayo meza yombi, ubwo ndavuga y'ijambo ry'Imana ndetse n'ay'igitambo, twayasabaniraho, tukayasangiriraho muri iyo liturujiya ntagatifu, tukagira ubuzima. Tugarutse ku mugani w'umubibyi, tumenyereye kumva kenshi, ariko tudashobora gukonoza no guheraheza kuko wumbatiye ubukungu n'ubuhanga bwa Kristo, we buhanga na jambo w'Imana, hari byinshi twazirikana. Hari bimwe twibaza. Kuki imibereho y'abumva ijambo ry'Imana n'abataryumva, haba ubwo tubona nta bitandukaniye? Kuri bamwe ububasha bw'ijambo rya Nyagasani bushingiye he? Nitwibuke ko imbuto zirumbukwa n'abakira ijambo ry'Imana akenshi zigaragariza mu mutuzo nta kwiyamamaza cyane. Ikibi n'icyago nk'uko tubibona mu buzima bwa buri munsi, nibyo bikunze kuvuza ubuhuha, bikamamazwa, bikavugirwa ahirengereye, bikavugwa henshi hirya no hino, ndetse akenshi ugasanga amatwi yacu ahugukiwe, abangukiwe no kubyumva akabisamira hejuru. Nyamara tumenye ko na n'uyu munsi hari abantu b'umutima mwiza bumvise ijambo rya Nyagasani rikabahindura, rikabaha uburyo bushya bwo kubaho bahesha Imana ikuzo. Ntitukihebe rero kuko tutumvise abo bavugwa kenshi. Isi yacu ni uko imeze, n'isi imeze nk'iyamamaza ikibi, nk'aho inkuru nziza itakinogeye amatwi ya benshi. Yezu yaciye umugani w'umubibyi kuko yakundaga kuvugira mu migani agamije kwigisha no kujijura, maze arangije uwo mugani aranawusobanura. Atangira gusobanurira abigishwa be iby'uyu mugani, dore ko ijambo ry'Imana rikwiye gusobanurirwa neza ngo ryumvwe neza, ryakirwe neza, maze rirumbuke imbuto nziza kandi nyinshi. Yezu rero atangiye kuwusobanura n'ibugira uti, mwebweho nimwumve. Bavandimwe, abakristu ba none dukwiye kumva icyo Yezu avuga muri ibi bihe, natwe nitwumve. Kumva birakomeye ndetse biratugora, ariko ni ngombwa cyane. Ntawakorera Imana atumva ikimubwira mu ijambo ryayo. Niba ushobora gutega amatwi ijambo ry'Imana ntiwumve ikivuga, birumvikana ko ubuzima bwawe buzabaho nk'ubwo batigeze bumva iryo jambo. Kumva ni ingabire dukwiye guhora dusaba kandi tubungabunga. Umuhanga wo mu bihe byo hambere witwa Confucius niwe wagize ati, niba umuntu afite amatwi abiri akagira n'umunwa umwe, ni ukugira ngo yumve inshuro ebyiri kuruta uko avuga. Amatwi yumva Imana yo tuyobowe no kwemera, cyane cyane muri ibi bihe turayakeneye. Nyagasani naduhe umutima uhugugiye kumva ibye, naduhe amatwi y'umutima no kwemera amwumva kandi yishimira ijambo rye. Mu bihe bitatworoheye turimo, twatewe n'icyorezo COVID-19, aho imbaga y'Imana ikomeje gutakamba ngo yongere isengere hamwe uko byahoze, twanibaza tuti, harya mbere y'icyo kiza twumvaga dute icyo Imana itubwira? Muri ibi bihe se, aho urugo rwacu nka Kiliziya y'ibanze ariho hantu honyine dushobora kumvira iryo jambo rya Nyagasani, harya ho turyakira dute? Igihe se kandi tuzaba twongeye gusubira mu buzima busanzwe, uko biri kose dufite icyizere ko ibi bitazahoraho, ese bwo tuzumva dute icyo Imana itubwira?
umwitozo wo gutega amatwi ijambo rya nyagasani wo kumva icyo atubwiye dukwiye kukuza muri twe si twe twiha ububasha bwo kumva n'ubushobozi ahubwo ni ingabire y'Imana dukwiye kwakira no gusaba bimwe biradutangaza mu kwitegereza kamere muntu intege nke zayo aho umuntu azinduka agiye gusenga ku bushake bwe ariko akiburamo ibyishimo byo gutega amatwi ijambo ry'Imana akarambirwa akabihirwa ugasanga Imana iri kubarirwa iminota nkaho igihe cyose atari icyayo ni hamwe isengesho ryiza kuri bamwe ari rimwe ryihuse kabone n'ubwo hari ibyakurwamo ni hamwe inyigisho nziza ari ingufi kabone n'ubwo itatinda ku ngingo zimwe na zimwe abakristo twari dukeneyeho urumuri ruhagije iyo tugeze aho twibaza mu by'ukuri niba ikibazo kitaba gishingiye ku rukundo rucyo dukunda Imana bityo ntitunyoterwe no kumva ibyayo mugiye kumva ibindi ku maradiyo ku mateleviziyo yewe n'ibihuha usanga bidushishikaje cyane cyane ndetse tukabona igihe kiducika hakaba nubwo tuvuga ko igihe cyabuze mu masengesho abayahudi bavuga kenshi bibutswaga iri jambo rikomeye Isirayeli tega amatwi nkuko tubisanga mu gitabo cy'ivugurura amategeko gutega amatwi nyagasani utwibutsa amategeko n'amabwiriza ye utwereka inzira dukwiye kunyuramo ngo tuzagere ahagenewe intungane ni ijambo ridasaza ku muntu w'ibihe byose nta warumbuka imbuto z'ubutungane n'ubutagatifu atumva icy'Imana imubwira nta waba umuntu unogeye Imana kandi ubereye sosiyete atateze amatwi Imana soko y'ubutungane soko y'ibyiza byose mu kwisuzuma kwacu tumurikiwe n'ivanjiri y'umubibyi twongere kwibaza igice tubarirwamo mu kwakira ijambo rya Kristo tugaruka ku byiciro bine Kristo ubwe atubwira hari abantu bafite imitima ikomeye itakira ijambo rya Kristo ku buryo kuvuga iby'Imana kuri bo ari ukubatesha igihe ni ba bandi batwawe n'ibirangaza binyuranye by'isi bakurikiye inyungu zinyuranye ku buryo icy'Imana ivuga ntacyo kikibabwiye byaba kukubibutsa kukubahwitura no kubamurikira icyakora iyo ukomoje ku Mana ukavuga ko Imana yifuza ko abantu bose bagira ubwigenge bitewe n'imyumvire yabo bikanaganisha ku mibereho yabo aho niho bajya bati noneho umenye ya Mana ariyo aho bakabyakira bwangu ariko si ubwigenge baba bavuga ni ubuhe icyiciro cya kabiri ni abantu bahindagurika Yezu mu kubatubwira dusanga ari ba bandi nyuma yo kumva no kwakira ijambo rya nyagasani bigiramo ibineza neza ariko by'akanya gato yewe bakaba bagurumanamo n'umuriro w'urukundo rw'Imana rwa mugenzi wabo bakagira ibyiza bakora umuntu akagira ataba bahindutse ubabonye akibeshya ko ahuye n'abakristu bakataje mu nzira y'ukwemera ariko nyamara uwo muriro ubagurumanamo ntumara kanya usanga umeze nk'umwe w'amashara mu gihe gito bisubirira mu mibereho yabo yo hambere hari abantu bumva ijambo rya Kristo ariko nyamara imihibikano y'isi ikabareshya ikabakurura kurusha iryo jambo ndetse bakabaho mu buryo buvuguruzanya naryo abakenshi tubasanga mu babonye imara gahinda yabo mu bukungu bw'isi mu kwiyegurira za ideoloji zitandukanye zimwe za politike zirimo ibyo gushakashaka ubuhanga bw'isi ugasanga Imana yarashyizwe ku ruhande icyiciro cya kane ari nacyo Kristo yifuza ko tubarirwamo twaba muyobotse
n'icya ba bandi b'umutima mwiza. Bamwe bahora bagira bati ndashaka kumva icyo Uhoraho ambwira. Aba bakira ijambo neza, maze rikabashingamo imizi, rikabahindurira icyerekezo cy'ubuzima, bakabaho barumbuka imbuto z'ubutungane. Babaho barwana urugamba rukomeye rwo kubaho mu buryo butavuguruzanya n'icyo Nyagasani bifuzaho, n'icyo Nyagasani ababwira. Bumva ijambo rye kandi bakarikurikiza. Barahirwa, dore ko Yesu Kristo ubwe agira ati, hahirwa abumva ijambo ry'Imana kandi bakarikurikiza. Bavandimwe, uburyo twakira ijambo ry'Imana ni nabwo ntandaro y'imbuto turumbuka mu Bukristo bwacu. Niba hari umvise bavuga urukundo rwa Kristo, bavuga impuhwe ze, bavuga ubudahemuka bwe, akanumva impuru zidusaba kumwigana, agatangira urugendo n'urugamba rwo kugenza nka Kristo, ari nako amusaba imbaraga, dore ko twe tutishoboye, nta kabuza Kristo azaza abane nawe amushoboze, bityo arumbuke imbuto nziza kandi nyinshi. Ariko niba iyo ntambwe ya mbere yo kumva icyo Kristo avuga itatewe, nta n'imbuto dukwiye gutegereza, ngo ni uko twahuye n'ikoraniro ry'abakristu tugaturira hamwe igitambo cy'Ukaristiya, ngo ni uko twagiye mu rugendo nyobokamana, ngo ni uko se turi mu muryango wa Asiyo Gatolika. Igihe cyose imibereho yacu atari ya muntu wahindutse cyangwa uri mu nzira yo guhinduka, biba ari ikimenyetso ndakuka ko ijambo rya Kristo ritarakirwa mu buzima bwacu. Bavandimwe, kuba mu buzima bwacu tutarumbuka imbuto nziza si ikibazo gikwiye gushakirwa ahandi handi. Turamenye niba tutarumbuka imbuto nziza, ntituzashinje Nyagasani umubibyi ngo hari icyo atadukoreye. Ntituzashinje intumwa yaduhaye ngo zatwigishije nabi. Ntituzashinje iryo jambo ngo hari ibisubizo ritaduhaye. Ntituzashinje inyigisho za Kiliziya ngo hari ibyo zitavuga neza, zidasobanura neza. Ikibazo gikomeye ntabwo kiri ku mubibyi, nta nubwo kiri ku mbuto abiba, ahubwo kiri ku butaka bwakira imbuto yabibwe. Ikibazo kiri kuri jyewe wakira ijambo ry'Imana. Iyo ndyakiye neza, rirumbuka imbuto. Iyo ntaryakiye cyangwa se nkaryakira by'akanya gato, imbuto zirabura. Bavandimwe, dusabirane kandi dusabire isi kugira ngo imbuto nziza zibibwa na Nyagasani zakirwe n'ubutaka bwiza ariyo mitima yacu. Imbuto Nyagasani abibye mu mutima wacu kuri iki cyumweru cya 15 gisanzwe, ndetse n'izindi zose adahwema ko tubibamo, tumusabe aziye kurumbuka ibikorwa by'ubutungane n'ubutagatifu, maze Imana ibisingirizwe kandi isi bironkeremo umukiro. Bikira Mariya nyina wa Jambo adusabire kwakira umwana we no kwakira ibyo atubwira, maze tubeho mu buryo buhesha Imana ikuzo. Padiri Fraterne Nahimana.